Gaju, nifuza ko tuganira mu buryo bukurikira. Ni amapoints make cyane abantu bakeneye kumenya. Ku munsi w'ejo amafoto ya bisi ya Rayon Sport yagiye hanze, ngende narayibagiwe, ya bisi itatse ubururu bwa Rayon Sport, kuko imaze imyaka ndumva igera muri 5 itagaragara mu muhanda. Bisi nabonye ku munsi w'ejo yongeye kurimbishwa. Amakuru y'iyi bisi ubundi ameze gute? Kuki nyuma yo gutora ubuyobozi bushya bisi yongeye kugaragara? Iyi bisi Rayon Sport iraza kuyigendamo ryari? Bihagaze gute byose? Good. Abareyo, mu minsi 10 gusa ekipe yanyu iraba iri kugenda mu ndege yo ku butaka, iraba iri muri bisi ifite comfort, bisi nini, bisi nziza, tandukana na za Coaster, tandukana n'imodoka ntoya. Rero igiye kugenda muri bisi yayo. Noneho ubundi iyi bisi n'ubundi yari yaraguzwe na Paul Muvunyi akiri perezida wa Rayon Sport 2018, niba ubwonko bwanjye bunseriva neza. Bamaze kuyigura, yayiguze miliyoni 90 mu Kagera. Amaze kuyigura miliyoni 90 Akagera, Muvunyi yanegosiye nabo, arabwira ati: "Dufite miliyoni 50 cash, ndahita nzishyura, noneho muradukopa miliyoni 40, nzazishyura muri installments, cyangwa se nzagenda nzishyura mu byiciro gahoro gahoro." Akagera kati: "Nta kibazo." Rayon Sport yahise yishyura nyine izo miliyoni 50, isigaramo ideni rya miliyoni 40. Imaze gusigaramo ideni rya miliyoni 40, yaje kugira ibibazo by'amafaranga kubera uburyo yari iri gukina imikino mpuzamahanga. Murabyibuka, Axel, ko byanayigoye cyane muri icyo gihe, n'amafaranga bari bizeye ya CAF. Ubwo twari tugeze 2019, urabyumva iberi bagize ikibazo cy'uko sasa icyabagoye, ayo mafaranga ntiyaje kuza kubera ibibazo byabayemo bya TV right, aho amafaranga basanze baribeshye mu kuzuza televiziyo izajya yerekana imikino ya Rayon, bashyiramo SuperSport irabahenda, aho gushyiramo wenda na Televiziyo Rwanda ariko ibafasha ku mafaranga make. Niba nibuka neza, n'amafaranga bagiye babakata ku bijyanye n'imyambaro bambaraga n'ibirango biriho, hari udufaranga bagiye babakata twinshi bitandukanye n'amafaranga bari bategereje cyangwa se bategerezaga kubona. Amafaranga y'amatsinda yose birangira bayabuze. Amafaranga y'amatsinda bayabuze, byabateye ubukene bukomeye. Kwishyura rya deni ry'Akagera biranga, birinda ubwo Muvunyi ava ku buyobozi batarishyura za miliyoni 40 zisigaye ngo bisi ibe iyabo burundu, nta deni ririmo. Icyabaye ni iki rero? Akagera nka nyiri bisi kabatse bisi, karagenda karayiparika. Kuva icyo gihe na bugingo n'ubu bisi yari itarongera kugenda. Ibyo rero ku bazi iby'imodoka ngo bitera imodoka gupfa iyo imaze imyaka irenga hafi, ubwo yari ibaye ngaho 2019, hafi 5. Imyaka 5. Imyaka 5, ngo hari ibyuma bihita bipfa, ngo hari ibintu byo kutamena amavuta, ngo donc hari ibibazo igira. Bahise bayifata. Ikintu cyose cy'icyuma kiri ahantu hamwe kirasaza. Kirasaza. Bisi bayifashe, Muvunyi yavuze ati: "Hari bisi nari naraguze." Abwira Akagera ati: "Miliyoni 40 mu minsi mike turazishyura, ariko muraduha bisi yacu." Akagera ati: "Nimwe mwitindije, n'ubundi iyo muyishyura twebwe twagombaga kubaha bisi." Icyabaye, bagiye kureba bisi basanga hari ibyangiritse. Bazanye abahungu bo mu Gatsata, mu magaraje bakora mu Kagera hariya hirya usa n'ujya za Karuruma. Biravuga ko ngo bigomba gutwara miliyoni 9 kugira ngo yongere isubire mu muhanda imere neza. Cyane. Basanze ibyuma bikwiye gusimbuzwa bifite agaciro ka miliyoni 9 nk'uko ubivuga. Icyo bakoze ni iki? Bavuze bati: "Dufatanye, yaba twebwe Akagera, yaba namwe Rayon, tuzatanga miliyoni 4.5, 4.5 mu gukoresha ya bisi yongere isubirane ubuzima, kuko twese ikibazo tugihuriyeho. Twebwe Akagera twagombaga wenda kuzajya tuyikorera maintenance mu gihe mutari kuyikoresha, twayibatse, ntitwabikoze, ubwo turishyura hafi. Ariko namwe ntimwubahirije amasezerano yo kutwishyura miliyoni 40 ku gihe, namwe murishyura ikindi gice, miliyoni 9, tuyikoreshe bisi." Babwiye ko mu minsi 10 bisi izaba yakize, ari mutongoro. Bivuze ko igenda. Kuri match ya Gorilla ntabwo izagaragara, ariko ushobora kugira appearance yo kuri match ya APR Cyane. tariki 7. Cyane. Muvunyi ngo arashaka ko banayisiga n'ibirango, amabara Nabonye ibyo y'umweru. Byatangiye no kujyaho. Bakayigira nyine iya Rayon burundu burundu. Unyura ahantu ukavuga ngo Rayon Sport irahari. Ariko bakanayicuruza. Ariko ibyo bintu kuki mu Rwanda nabonye bitahaba? Abonye ko mu bihugu bindi byateye imbere, abantu bagenda bamamazaho, mwarabibonye? Cyane. Oya, biravugwa ko Skol igomba Amakampani kuba ariyo atandukanye. igaragara cyane. Binavugwa ko ejo mu bintu Paul Muvunyi na Dr Emile Rwagacondo baganiriye n'umuyobozi Ikayifata yonyine. n'umuyobozi mukuru wa Skol, biravugwa ko harimo no kuba iyi bisi yafasha mu kwamamaza Skol. Urabona bisi ingana kuriya ijya ku bibuga, itravelinga mu ntara, aho Rayon Sport yagiye gukina hose, iri ikirango cya Skol kiri mu mbavu zayo ku ruhande rwose. Tekereza ko yaba ari image nziza, kandi bigatuma nk'uko basaba Skol kongera amafaranga, niyo ubwo baba bongeye mu byo bayiha. Tekereza ko byaba bisa neza cyane. Cyane. Ubu rero izo miliyoni 40 Rayon Sport ngo igomba kuzishyura bisi, bagahita bayibaha mu minsi 10. Bisi iraba ihari, Rayon iraba igenda muri bisi yayo. Ahubwo ubwo biratujyana ku cyo Lorenzo agiye kundansa, kivuga ngo none ko twumvise ko ifite ideni rya miliyoni zirenga 400, izo 40 ziravayo batarishyura izo 400? Yego. Iryo deni rya miliyoni Ijambo 400 narisubizwa. zirenga 400, niba nibuka neza uko Muvunyi yabivuze akimara gutorwa, yavuze ko ari amadeni ari mu mishahara y'abakinnyi, amaprime ataratanzwe, n'izindi needs za buri munsi Rayon Sport yagiye yikopesha, bikagera muri miliyoni 400. Rugangura, ngira ngo nawe warayibonye ko, ariko ejo noneho Dr Emile Rwagacondo ari kumwe na Muvunyi bahuye n'umuyobozi w'uruganda rwa Skol ku rwego rw'isi, atari uwo mu Rwanda gusa. So abantu baribaza bari bagiye kuganira ibiki, kandi birumvikana umuhuro wagombaga kuba, kuko Muvunyi ejo bundi yavuze ko ari ubwa mbere ageze hariya mu Nzove ku ruganda rwa Skol mu myaka 4, mu myaka 5. Avuga ko yishimiye kongera kuhagera. Uyu muhuro wari ukenewe, wari ugamije iki mu magambo make? Nyiri Skol ntabwo ari umuyobozi, ni owner. Nyir'uruganda. Nyir'uruganda. Tujya dutandukanya ibintu. Yitwa Thibault Relecom. Thibault Ongera usubiremo ayo Relecom. mazina, uzi Thibault Igifaransa. Relecom, Thibault nka ririya rya Courtois. Ya. Urabona ko iriya Thibault Thibault ya Relecom. Courtois, nawe baritiranwa nyine. Nawe ni Umubirigi? Ni urucabana. Thibault? Thibault Relecom. Relecom. Ako kantu ko mu nkanka, iyo niyo nashakaga, iyo prononciation. Mwana wa Mungu, iyo arakabya. Niyo mba nshaka kuri Rugango. Oya, uyu muntu yize neza. Ah, yize neza cyane, afite education yuzuye. Bimeze bite kuri Iberi wize Kicukiro? Ni ibintu nawe, ni ibintu byo. Umukoresheje Babarira. mugenzi wawe. Babarira, wirwana n'iyo yihorere, nanjye nayihoreye. Utarwara inkorora. Byihorere, ushobora udateza kwangirika mu ibibazo. muhogo. Ya nkanka mu Kinyarwanda. Ibyo ni byo bya Yarutsa akoresha iminota, utubwire muri Sasa. make icyari kigamijwe Uyu muri uyu mugabo muhuro. ari mu Rwanda, nyir'uruganda, mwaranamubonye mu birori byabereye muri Kigali Universe bari gutaha iyitwa Skol Malt. Mu isura nshya. Ikinyobwa bashaka guha imbaraga, kwamamaza cyane. Yibereye inaha rero, abayobozi ba Rayon baravuze bati: "Ni amahirwe akomeye, ni umugisha kuba hari, reka duhure nawe, tuganire, tumubwire icyo twifuza ku ruganda rwa Skol nk'ubuyobozi bushya." Mwibuke ko ari ubuyobozi bwa Skol bwishimiraga cyane Jean Fidele, bavuga ko ari umuperezida mwiza bakoranye neza. N'amakuru yagiye avuga ko batekereza ko bashobora kutazakomezanya na Rayon Sport mu gihe Jean Fidele yavaho, bivuze ko kugira ngo bagumemo hakeneye nyine n'ibyo Bari bakeneye biganiro. kuganira. Exactly. Ariko muri uko kuganira hari amafaranga n'ubundi Skol yagombaga guhereza Rayon Sport, miliyoni 120 bari barayabemereye ku gihe cya Jean Fidele. Muribuka umuhuro wabereye i Nyanza, akantu k'akaretreat wari urimo abayobozi b'amafan club? Ndabyibuka. Abantu bashatse kuvuga ngo Jean Fidele ashaka kubikoresha ngo arobinga abayobozi b'amafan club ngo bazamutore. Ibintu byabereye i Nyanza murabyibuka? Yego. Kiriya gihe rero nibwo Skol yabemereye ayo mafaranga, ariko hari ukuntu bakwemerera amafaranga mu gihe batarayashyiraho uyategereje. Nibwo batangiye kubona signs cyangwa ibimenyetso by'uko Jean Fidele ashobora kwegura, baba baretse kuyarekura, bavuga ati: "Reka turebe ubuyobozi buzaza ni bande, tuzakorana gute." Skol bigendamo gahoro. Icyo rero bagiye kwibutsa, bagiye kubwira umuyobozi bati: "Yego nibyo, aya mafaranga mwayemereye Jean Fidele, kandi ntabwo ari ku mafaranga Skol isanzwe ihariye, kuko ibaveresa miliyoni hafi 22 buri kwezi. Ayo mafaranga ni amafaranga Skol ishobora kugoboka nka Rayon, ntabwo ari kuyiguriza, nta nubwo ari ukuvuga ngo tuzayakata wenda kuyo tubahereza muri saison mo hagati. Oya, ni amafaranga bashobora kugoboka Rayon ifite ikibazo, bakayiha nk'ikipe yabo." Izo miliyoni 120. Nkurikije ibyahise biba, Tadeyo yabwiye abakinnyi, birasa naho bazemerewe. Mvuze ngo birasa naho bazemerewe, kuko ibiganiro byagiranye nagerageje gucengera, nsanga kubona ayo makuru niba yayemeye cyangwa atayemeye sindagera access yabyo. Ariko hari ikintu bita guhuza information. Imwe Rugangura yatwigishije, ibyo bita ubutasi, yarya ngo ni kawaida ya jeshi ubyita. Upelelezi. Upelelezi ni kawaida ya jeshi. Niyo ngo ugatheringa information, ukazihuza, ugakuramo ikintu. None se Lorenzo, wanyemereye nkaza guhera aho twitereka? Bugarukiye aho, wifunga iyo nkuru. Niba Turagaruka mu amafaranga. isaha ya kabiri, tunavuga ku bakozi ba Rayon Sport, abangabo Robin bagiye bavugwa, ni bande bashobora gusohokamo, ni bande bazagumamo nk'abakozi ba Rayon Sport. Tadeyo yabwiye icyo abakinnyi Tadeyo yabwiye icyo tuma nemera ko abakinnyi. amafaranga yabonetse. Yego, abakinnyi yababwiye iki mu Nzove? Turabigaruka mu kanya gato. Nyuma ekipe ya Rayon Sport yatangiye imyiteguro ya shampiyona umunsi wa 10. Ekipe ya Rayon Sport irimo kwitegura umukino igomba gukinira hanze, ariko i Nyamirambo, ikina n'ikipe ya Gorilla Football Club. Rayon Sport iri ku mwanya wa mbere, Gorilla iri ku mwanya wa kabiri. Rayon Sport iritegura umukino ukomeye bafitanye n'ikipe ya APR FC mu kwezi gutaha mu ntangiriro zako. Imaze imikino itandatu yikurikiranya itsinda. Igiye guhura n'ikipe yatsinze Mukura, inganya na Polisi FC, iterampaga APR. Ni amakipe afitanye amateka akomeye, kuko intsinzi ya Gorilla 3-1 ntirava mu mitwe y'abareyo muri 2023. Byakuye Rayon Sport ku gikombe habura imikino mike ngo shampiyona irangire. Umukino wa mbere ku buyobozi bushya bwa Rayon Sport burangajwe imbere na Paul Muvunyi ndetse kandi na bwana Tadeyo Twagira Yezu, ni umukino wa mbere bagiye kureba ari abayobozi ba Rayon Sport kuri iyi nshuro. Ni ikindi kandi kigira umukino ukomeye kandi bikawugira igisa na derby, ni uko ari ubusatirizi bwa mbere muri shampiyona ku mpande zombi. Rayon Sport imaze gutsinda ibitego 12, n'ifite byinshi. Gorilla imaze gutsinda 11, niyo ikurikira. Ni match capital, ni umukino ukomeye uri ku cyumweru.